Ibihe byiza cyane wowe uba wahisemo gukurikirana Electro Power Academy. Nk'uko bisanzwe tugira gutya tukajya hirya no hino, tukaganira n'abantu baba bari hirya no hino, tukareba uko bimeze, tuganira muri music quiz, tukanaganira muri sport quiz, ariko tuba tunabahemba. Iyo utsinze turanaguhemba. Uyu munsi rero turi kumwe muri music quiz. Ngende Iva Maxime, iyi ngiyi ni Electro Power Academy. Wowe dukurikiye kuri YouTube, uze kureba neza ko harimo ikibazo cyawe, ubundi ugisubize. Byanga bizakunda kirimo ikibazo kimwe, uraza gusubiza tukajya tuguhemba kuri mobile money. Turakubwira uburyo bimeze. Tugiye gukorana gute rero? Ngiye kujya numvisha indirimbo bano bajene turi kumwe n'abandi bose, turaza kugenda duhura gake gake. Nzamwumvisha indirimbo, nasanga yizi, azi nyirayo, azi nuko indirimbo yitwa, mpite muhemba inote y'1000. Ni indirimbo zizwi, ni indirimbo zo mu gisata cya gospel, cyangwa se indirimbo zaririmbiwe cyangwa se zahimbiwe Imana. Muri tayari? Uri tayari? Yes. Mwumvishe ya mbere. Mwarimu. Yegereze mikoro kabisa. Ubundi mwumvishe indirimbo ya mbere, nusanga uyizi, uzi nyirayo, uzi nuko indirimbo yitwa, nataguhereza inote y'1000. Mfite indirimbo enye rero. Mwumvishe ya kangahe? Nako mfite indirimbo eshanu. Mwumvishe ya kangahe? Iyo ushaka ntaribi. We hitamo rimwe kugera kuri gatanu. Mbishe ya kabiri ntacyo. Iya kabiri? Kuko hari igihe wihitiramo rwose ugasanga uhisemo indirimbo yoroshye. Indirimbo ya kabiri, abantu baziririmbye ni abadufashe kuzisubiramo, ntabwo ari abahanzi ba nyirazo ba nyabo, ni abadufashe kuzisubiramo. Ariko nyiri indirimbo iyo uyumvise ukumva lyrics yayo cyangwa se uburyo yanditse, uhita uyimenya. Twagiye, indirimbo ya kabiri muri sport quiz yacu, muri music quiz y'uno munsi. Ungirire neza, ngirire neza, ni kenshi cyane Satani antera, ariko imbabazi zawe Mana we. Nayumvishe. Ni yande? The Ben. Ni ya The Ben? Yes. Indirimbo ikitwa guki? Ikitwa Ndaje Wese. Mwana, abo bavandimwe se ko batangiye kumpemukira tugitangira, batangiye kuyarya. Indirimbo yitwa Ndaje, ni ya The Ben. Ya The Ben. Umuvandimwe ushatse kuvuga ko nyine abikoze cyangwa se atsindiye amafaranga 1000 aka kanya. Ni music quiz, iyi ni Electro Power Academy. Kandi subscribe mu kanya gato ntihagira indirimbo inanira abo bavandimwe turi kumwe hano, wowe uze kwisubiza uhite uhembwa. Uri tayari nawe? Mera mikoro n'umuvandimwe. Urumva ko yasubije, yabashije indirimbo ya kabiri. Wowe urajyamo ku ya kangahe? Ma iya mbere kugera ku ya gatanu. Iya Ya kabiri kane. Yayikuyemo. Iya kane nayo irazwi kabisa, uko nyibona ndabona nayo izwi rwose. Ntacyo naze, ubuntu bwawe ndabwiseguye, urukundo nkunda neza itemba. Sha, ntabwo muzi kabisa. Ndayizi ariko ntabwo nzi umuhanzi wayo. Umuragwa umugabane w'abarame, wisanzure y'umutima wanjye, aranduduye n'indirimbo zishimwe. Yitwa Ubuntu Bwawe Burandenze, ariko ntabwo nzi nyirayo. Yitwa? Ubuntu Bwawe. Oya, yikore neza, urimo urambeshya, urimo urambeshya. Yitwa Ubuntu Bwawe Burandenze, ntabwo nzi nyirayo rwose. Ntabwo uzi nyirayo? So umuvandimwe aragerageje, ngiye kumuha inoti ya 500, ngiye kumuha inoti ya 500. Yitwa Ubwo Buntu. Indirimbo, nguhe inoti ya 500 cyangwa nkubaze indi noneho tutangire n'ikibazo? Hitamo, nkubaze nkumvishe indi ubimbwire byose nguhe 1000, cyangwa se nguhe 500 kuri iyi ngiyi dukomeze n'abandi. Hitamo. Mizo senyisa, wongere Ariko umbaze. nyine ubwo usubije indi mani cyaba 1000. Mizi ndasenyisa, ubundi wongere umbaze nta. Oya, we hitamo kimwe. Biriya. Bana, hitamo kimwe kuko urabona turi kumwe n'abandi bantu. Ma 500. Nguhe 500? Witemo 500. Ntari igihe naza kongera kukugera ariko. Nayabariye mwana. Sawa, asante sana. Reka dukomeze rero n'ikiganiro music quiz. Hari abavandimwe benshi bari hano, dukomezanye. Noneho mpereza, hereza no mu ntacyo kamere kuri uyu mumeri, ndahita nkugarukaho. Ndabyibuka wowe ufite indirimbo imwe. Mama, uri tayari? Ndi tayari. Uri tayari? Yego. Ngiye kukumvisha indirimbo, ni indirimbo za gospel. Urambwira uko yitwa, ngo inote y'1000. Yego. Wowe urambwira uko yitwa byonyine rwose, cyangwa se umbwira izina ry'umuhanzi. Utiriwe uyinyumvisha se? Ndayikumvisha. Nta kibazo yinyumvisha. Noneho wowe urambwira kimwe muri ibyo, ntabwo ndibwirirwa nkugora wowe. Yego. Impamvu we nari bukugore, ntabwo ubundi nsanzwe ahantu ndi gukorera ntabwo akenshi hakunze kuza abamama cyangwa se abakobwa. Yego. Niyo mpamvu we nagiye kukugora, niyo promotion. Urambwira izina ryonyine ry'indirimbo cyangwa se izina ry'umuhanzi ryonyine. Iyoroshye se? Ushyiremo iyoroshye ntaribi. Kubera adakunda kumva indirimbo nyine. Ubwo washyiramo ko Iyoroshye. Abantu bahita babyumva ko naguhitiyemo indirimbo yoroshye. Twagiye. Yegereze mikoro. Imbaraga zawe Uwiteka Mana yanjye zitumye nongera kuvoma ku iriba ry'amashimwe. Imbaraga zawe. Irakomeye ntabwo nzi. Ndongera ngufashe kugira ngo bigende neza nanagufashe. Ino ndirimbo umuntu wayisubiyemo ntabwo ari nyirayo. Ino ndirimbo ubusanzwe ni iy'abakobwa babiri. Dorcas. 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 Yego. Nande? Na Vestine. Dorcas na Vestine. Ngambwira izina ry'indirimbo sasa. Umva nyine tega Izina ry'indirimbo. Imbaraga zawe Uwiteka Mana yanjye zitumye. Indirimbo yitwa Iriba ni ya Vestine na Dorcas. Nya Vestine na Dorcas ubu igihumbi cyose ndakiguha. Ariko ko nyine ari amasezerano twe twagiranye before, ashyira inote y'igihumbi ubundi dukomeze music quiz. Ni Ivan Maxime, reka nsoreze kuri uno mujene mwumvisha indirimbo ye, ubundi nayibasha ndamuhereza nayo inote y'igihumbi, nabasha n'indi n'izina ry'umuhanzi nabwo ubwo ni inote y'igihumbi nyine byose hamwe, izina ry'indirimbo n'izina ry'umuhanzi, ubundi bigende neza cyane. Kamurebera indirimbo hano yoroshye nawe. Ubundi mu bintu nzwiho nuko njyewe rwose nambaza ibintu bigoye. Wariretse se. Twagiye. Here we go. Se ko twari twayumvise iyi ngiyi. Tugereza aho ngaho. Indirimbo yitwa ngo iki ni yande? Ubuntu bwawe. Ni yande? Wigo ni yande? Ushaka kumva? Wewe wamukuye buriya ntabwo nakureba. Yitwa nde? Umuhanzi we ntabwo muzi. Paul Sano namwe indirimbo yitwa? Mpinduye. Wewe mbwira izina ry'indirimbo. Mbwira izina ry'indirimbo n'izina ry'umuhanzi ngo igihumbi. Niwaje izina ry'indirimbo ndaguha 500. Niwaje izina ry'umuhanzi ndaguha 500. Ubuntu bwawe. Ubuntu bwawe. Pole sana, pole sana. Wagerageje ariko biranze. Indirimbo yitwa Ubwo Buntu ni ya Patient Bizimana. Ya Patient Bizimana. Reka nshimire abantu bose twabanye kuri Electro Power Academy muri music quiz y'uno munsi. Nizere ko bamaze kumva ikibazo twabajije, wowe ukurikiye subiza wihuse kugira ngo ubashe gutsindira ano mafaranga yananiye bano bajene bari hano. Mu gusubiza wibuke ushyiramo na nimero ya mobile money yawe kugira ngo duhite tuguhemba bigende neza cyane. Kanda subscribe tujye tubana umunsi ku wundi. Ngende Iva Maxime.